Sasa ndashaka kugira ngo nkwereke ikintu kimwe, sibyo? Urumva, ahangaha wabonye hano turi ku Gisimenti. Ndajya nkwereke ukuntu ibintu, man, byarahindutse kabisa. Mba mbabarira undebera abantu, Gisimenti irera, man. Do do do, Plan B nta kintu kiri Gisimenti. Rero ngewe ndumva nkumbuye Gisimenti ya kera kabisa. Reba Bahamas, man, ka kabari katunywesheje, man. Ndebera kweli, man. Ngewe bino bintu biri kumbabaza kabisa. Kanze nkwereke. Do do do, cyaze, man. Nubwo tuvuga ngo u Rwanda byo ruri gutera imbere, ruri gutera imbere kabisa, ariko man, sinzi ukuntu bizakomeza kugenda Gisimenti yacu imeze gutya kabisa. Ngewe ndumva nkumbuye Gisimenti, man. Do, cyaze, man, cyaze. Gisimenti ni umurwa wa Remera kabisa. Do do do, nawe debera inyubako zirahari, ariko shamani avibraho ni kabisa. Nkanjye ukuntu nakubwira Gisimenti kabisa, dukumbuye Gisimenti yacu ya kera irimo abantu, man. Reba umuhanda.